ibiye byiza kuri umuntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV wino amuhungu abanyarwanda Jesus Kristo amipanga icyogere mu nkuba w'umwami w'abagore ndagira ngo mbabwire ko iyo wageze kuri Kasuku Media yumenya ngo ibintu byose bigiye kuba ari bombastic so kuri uyu munsi rero abantu bakomeje kumbwira bati Jesus Kristo amipanga turagira ngo uzatuganire cyangwa se uzatubwire ku kintu bita ngo guhonga cyangwa se wenda ku mafaranga abahungu bakunda guhereza abakobwa ese ayo mafaranga biba bikuye ko umukobwa yahabwa cyangwa se wenda ni kimwe mu kiguzi cy'igitsina ndagira ngo mbabwire ko naje kuza gukora analyse murabizi ko mbanza kuza gukora analyse nza gukora analyse nza gusanga rwose hehe yego amafaranga mwita guhonga ngisinyita guhonga kuko mvuga ko ari amafaranga kugura amavuta cyangwa se wenda amafaranga yo kuba yafasha umukobwa kuba yakora ibindi bintu yaba afite akazi cyangwa atagafite umuhungu urimo aratereta abagomba gutanga ayo mafaranga kugira ngo agaragarize umukobwa wenda akamukunda cyangwa se wenda kora ko abakobwa akunda kugira intege nkeya amafaranga naye amusupportinga nini kugira ngo abashe kuba yagira wenda izindi intege zituma wenda abasha kuba yagira ubuzima bwiza buzira umuze kuko abakobwa nibo bantu ba mbere ku isi bashobora kuba bangiza amafaranga cyane so utwo dufaranga rero umuhaye kubera ko tuba duherekejwe n'inyuro hari ukuntu uba uzamucyurira mukuntu biba ngombwa ari muri ko dutanga kugira ngo umugaragarize ko umukunda iyo utayatanze hari undi musore buraho hirya cyangwa se undi mupapa dore ko abapapa ari nabo baturembeje muri no minsi barimo baradusengera nta muhungu ukigira umukunzi kuko abapapa baratanga cyane kandi agatanga menshi yikubye nka gatatu ku yawe so umunsi rero waje ugatanga yawe ayo ngayo afatwa nk'impfabuza cyangwa se wenda akazaguza gufatwa nk'inyongera so abahungu benshi bambwiye bati Jay Squeeze turagira ngo tubarize niba koko ayo mafaranga yitwa guhonga cyangwa se wenda izo mpano duhereza abakobwa niba bikwiye koko yatangwa analize nakoze nabibabwiye ehe naje gusanga koko ayo mafaranga yemerewe gutangwa ariko uburyo amafaranga atangwa no kuvuga ngo niba wenda uhereje umukobwa ukavuga utwena muhereje 200,000 by'u Rwanda ayo mafaranga bagomba guherekezwa n'akantu k'akajambo katari keza ariko kavugitse mu mvugo izimije so no kuvuga ngo niba wenda ngo 200,000 ndayaguhereza ariko nyaguherekeresha akantu k'akajambo katari keza ariko gashobora kuba gasobanura ibintu byinshi cyane no kuvuga ngo hari wenda umukobwa batazi ko wamuvumbuye wenda ko washobora kuvugana na Patrick ashobora kuvugana no kuvugana na Inosa ashobora kuvugana na Eric ashobora kuvugana na Iva Ive nabandi noneho ukamuhereza n'ubundi amafaranga kandi ubizi neza ko ashobora kuvugana nabo bantu kandi abenshi abatangira no kujya bita Sheri abatangira kujya nabita Baby banahura wowe si ngombwa kumwereka ko n'ubundi ibyo bintu bizi mu gihe umuhaye nk'ayo mafaranga ushobora kuba wenda wayamuherezwa ngo ati nari ngwaye n'amafaranga aho kugura isabune n'ibiki byose nubwo wenda yive cyangwa se iva abikora kundenza urumva ubu yamuhaye n'umutima mwiza ariko ugashyiramo akantu katagomba kuba wekeza ariko kuko abakobwa benshi ntago bakunda gutekereza muri ako kanya arimo arakira amafaranga ntago ajya atekereza cyangwa se mu gihe arimo aragukonsoma ntago bakunda gutekereza batekereza ko n'ubundi ushobora kuba wenda uri inganzwa cyangwa se wenda uri ikigoryi kuko abakobwa benshi bajya batekereza ko umuhungu kuba yamuhaye ari ubugoryi cyangwa se wenda ari ukuba wenda yamurusha ubwenge cyangwa se wenda kuba amukunze bya hatari ni kenshi cyane njye nagiye mpura n'izo experience abakobwa akenshi wenda nk'iyo arimo arakwaka ikintu yumva ko utari bukimwimepe kandi kuko niko binameze kwera ukuntu umutima wawe umeza ako kanya ubona nyine umukobwa kwatsa ikintu kandi kuko birakwiye gukimuhereza ariko we mu mutima we aba yumva impamvu kikwatsa ari ukubera kwenda uri inzanga uri ikigoryi udashobora kukimwima bitewe n'urukundo umukunda kandi nawe urabizi ufite kuba ukunda Yvette ufite ukunda Ivona ufite ukunda Umulisa ukunda Maria Mariette Ariette twese tugira ibyo bintu ariko none muri ako kanya ubugira ngo unanihagarareho uvuga uti nyamuneka rwose uyu muntu nsabye ubu bufasha reka mugire mufashe kubera ko wenda bukeneye none ahangaha kandi wenda nanjye wenda hari ukuntu nanjye ajya ngenza iyo ntameze neza hagati hepfo hariya mbese ariko umukobwa we mu kubara ababara ko ari ubuzanga kandi akenshi na kenshi abakobwa abahungu babikundiye ubwabo cyangwa se umuhungu umukobwa yatikiye ntakunze kumusaba aba yumva ari nk'isoni kumusaba irumva ari ibintu by'ibibazo wowe rero basaba baba bagusabye kubera ko nyine bashaka kukuyuzinga bashaka kugukoreshamo wenda asanzwe n'igamba no mu bandi bantu ngo runaka ni ikizanga we iyo musabye ahita mpereza siko bose babitekereza ni bamwe na bamwe babitekereza reka ndeke kubivuga en general ariko ababitekereza mujye muhita mutekereza muti ese uwo muhungu we ugira ngo ni ngenge nyine yabonye nawe afite abandi bantu benshi n'ubundi yabonye abafite akenshi umuhungu akunda no gutanga ibyo biceri
agambiriye mbese ko kukwereka ko nubunda kuzirikana cyangwa se wenda aguha agaciro runaka cyangwa se wenda azirikana ibyo wamukoreye. Ariko nyine abakobwa batekereza ko ari ubugwari, kandi akenshi umuhungu agwereza amafaranga nawe yabanje kubara nyimba depanseze cyangwa se nizize zishobora kuba zihagije kubona noneho yakora amafaranga ngo ayaguhereze. Ntago azayaguhereza ari yo nyine afite, kandi yaguhereza kenshi na kenshi akugerageza. So ntugatekereze ko umuhungu ari ikigoryi kuba yagira icyo icyagukorera. Icyo ni ikintu kimwe abakobwa batajya bakunda gutekereza, kandi akenshi na kenshi ugasanga nk'umuhungu wenda usanga usupporting umukobwa, hari amazina bajya bamwita bakamwita ngo cya runaka kiriya ni ikigoryi, mu bandi ntajya ba proud yo ko yanavuga ko banaziranye. Ese abo ngabo bo uba proud yo kwerekana ko wenda aribo bantu bawe cyangwa se wenda aribo bantu uha gaciro cyane, bo bakumariye iki uretse wenda kuba bakujya mu maguru bakagutandukanya amaguru nk'abatandukanye umupira wacitse washaje bagira ngo bajye kujugunya mu ngarani. Ngira ngo iki kintu mba mvuze nk'ahangaha umuntu wumva cyangwa se umukobwa wumva wahita yumva ahita yumva vuba akagira n'ukundi kunahindura ibi bintu. Simba mvuze ibi bintu kugira ngo ubirebe gusa uvuga uti Jay Squeeze aravuga cyane iki gihungu kiravuga, mbangira ngo benshi banahinduke babone natwe uko tubafata abasore natwe burya tugira uko tubatekereza. Mami kwaza kwa kwari na benshi ni situasyo nyinshi twese duciramo twese ntiduhonga nyine twese turahonga, kandi wenda harimo nabo wenda nshobora kuba nari narahonze yabona bino bintu agahita avuga uti burya cya kintu kiravuga basi. So umuntu wese wagiye ahura n'ikibazo cyangwa se situation muri comment zo kuza gusiga muri comment maze tujye duhana ibitekerezo kugira ngo tugende twungukirwa twese. Narababwiye ngo ndacyari mu gihugu cya Mongolia, ariko arabura umunsi umwe kugira ngo none mitende mu gihugu cya Lebanon, aho nzajya mbereka ya misozi miremire cyane yanditse muri Bibiliya n'ibiki n'ibiki ibintu byinshi cyane. Iyi ni Kasuku Media TV, ufite igitekerezo gisigaho ngo ndaza kuza kugisoma kugira ngo dukomeze twibanire 5 kuri 5. Ndagira ngo mbabwire nti ciao ciao.